Muraho neza uyu ni Jean Pierre kuva muri UTCFX uyu munsi rero tubafitiye noneho isomo ridasanzwe cyane kuko ni isomo rigiye kutwigisha tugiye kwigamo uburyo platform tuzajya dukoreraho mu bucuruzi bwacu ndabizi mwese muyategeranyije amatsiko nkuko mwabiyerekezaga muri comments mwatwerezaga ku ma video yacu y'ubushize yatambutse. Uyu munsi rero niryo somo tugezeho mwari mushonje muhishiwe. Bereka mbere yo kugira ngo twige isomo ry'uyu munsi reka tubonane nyuma ya intro. Murakaza neza ku rubuga rwacu Jean Pierre uvuga kuva muri Ultimate Traders Company Limited. Ikigo nyarwanda kigamije kwigisha abanyarwanda benshi uburyo dushobora gukora ubucuruzi bugezweho bw'amafaranga igura n'igurisha ry'amafaranga kuri murandasi ariyo twita forex trading. Mbere yuko twiga isomo ryacu uyu munsi mumaze iminsi mutegerezanyije amatsiko reka tubanze twibukiranye bimwe mu byo twize mu isomo ryacu riheruka. Mu isomo ryacu riheruka twabonye uburyo cyangwa ubwoko bw'aba traders bahari aho twabonye ko mbere kugira ngo umenye uburyo wahitamo uwo uriwo bigendera ku gishoro ufite ku mwanya ufite kucyo ugamije kugeraho ndetse n'imiterere yawe ryo twize trading psychology hanyuma tubona ko ibyo bintu bine tumaje kubihuza tubona ko hari ubwoko bune bw'aba trader hariho abo twita aba scalpers aba day traders abo twita aba swing traders cyangwa aba position trader twizere ko mubyibuka neza ni utabyibuka ushaka kujya kuri video kuri link iri kuri screen yawe iburyo hejuru ukaba wakwibutsa ibijyanye n'ubu bwoko cy'aba batrader cyangwa n'uburyo bwo gukora trading hanyuma kugira ngo uzabashe kumenya uwo uzaba uriwe. Tudatinze cyane reka tujye ku isomo ry'uyu munsi. Uyu munsi reka tureberere hamwe rero uburyo isuka yacu tuzajya dukoresha cyangwa uburyo tuzajya dukoresha mu kugira ngo tubashe gukora ubucuruzi bwacu ariyo twita trading platform. Trading platform nta kindi trading platform ni software dukoresha idufasha kugira ngo tubashe kugura cyangwa kugurisha amafaranga yacu kuri murandasi icyo nicyo twita trading platform. Hanyuma rero hakaba hari platform nyinshi hanze ahangaha zikoreshwa zimwe zirishyurwa izindi zihari n'izubuntu zihari. Uyu munsi rero tujye kurebera hamwe eshatu muri izo trading platform zikoreshwa cyane. Iya mbere ni twita CTrader ikaba yarakozwe n'ikigo cyitwa Sportware ikaba rero yarashaka gukora kwerekana uburyo ari abantu bakunda gukora cyangwa kuanaliza amasoko mu buryo bworoshye no mu buryo busa n'ubuhambaye cyane nicyo bari bagamije kugira ngo bakora iyi platform. Indi platform ihari ikunze gukoreshwa cyane niyo bita MetaTrader 4 cyangwa MT4 mu magambo make kaba yarakozwe na kigo cyitwa MetaQuotes mu mwaka wa 2005. Iyi platform rero imaze kugera hanze bitewe n'uburyo yoroshye kandi akaba ari y'ubuntu bidasaba ngo uyishyure yatumye ikundwa cyane kandi ikabikoreshwa n'abatrader benshi cyane. Iyi ndi ni MetaTrader 5 cyangwa MT4 nayo yakozwe na MetaQuotes Company n'ikigo cya MetaQuotes. Hanyuma itandukaniro ryo na MT4 akaba ari uko iyi ngiyo iguha amasoko menshi cyane ushobora kuba watradinga kuva kuri forex stock cyangwa izo twita futures. Ni ukuvuga rero mu by'ukuri nk'umutangizi nk'umuntu utaramenyera uburyo bwo kutradinga cyane twakugira inama yo gukoresha MT4 kubera ko igufasha kubona amasoko yose menshi ajyanye na forex trading kandi ikaba ifite tools zose ushobora kuba wakenera. Iyo ni yo platform uyu munsi tugiye kubereka uburyo ikora hanyuma nkuko nari nabivuze impamvu niki ni platform yoroshye cyane mu kwikoresha kandi ntabwo igurwa iko ni ubuntu kaba twumva rero ari platform nziza cyane ushobora kugeba waheraho. Ikindi ifite ibintu byose nkenerwa hafi ya byose nkenerwa ushobora gukenera mu gukora ubucuruzi bwawe. Ikindi kuyibona biroroshye ababoroka hafi ya bose bagira iyi platform kandi bayitanga ku buntu akaba ariyo mpamvu rero twayibahitiyemo kandi kaba tugiye kubereka uburyo ikora mu kugira ngo muzajye muyikoresha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Reka rero turebere hamwe uburyo iyi platform ikora abyo twita mu ndimi z'amahanga for introduction to MT4.
tubashe kubereka ibyo muzakenera byose mu kugira ngo mubashe gukora ubucuruzi bwanyu kuri iyi platform ya MT4. Icya mbere reka turebe ni gute wabona MT4. Uburyo wabona MT4 ubwa mbere ni ukujya kuri browser yawe. Niba tuvuge browser ku batumva ururimi rw'icyongereza, ubwo ni nk'uko tuvuga Google Chrome, Firefox, Internet Explorer, Safari n'izindi nk'izo ngizo. Wanyuze ukayabyindika MetaTrader 4 ugafata www.metatrader4. com. Wamara kujyaho ukinjira, numara kwinjiramo hariya ku rubuga rwa MetaTrader4 uzabona iyo platform yawe. Ugiyemo hano urabona ushobora guteresharija MetaTrader5 cyangwa ugateresharija MetaTrader4, hanyuma ukaba wahitamo bitewe n'imashini ukoresha. Niba ukoresha Windows machine, machine ikoresha na Windows, wahitamo hano. Niba ukoresha iPhone cyangwa iPad, ubwo ni ukuvuga Apple, ugahitamo hano. Niba ukoresha Parfait Android, ubwo ni nka telefone cyangwa Huawei, ushobora guhitamo ahangaha. Wamara kubikora platform yawe izahita iba downloaded kuri mashine yawe, hanyuma utangire uyinstale. Numara kuyidownloadinga rero, umaze no kuinstala akantu imeze gutya, izahita ifunguka kuri mudasobwa yawe. Mu kwinjira muri platform yawe, iyo umaze kuyiteresharija baguha ibintu bigufasha kwinjira kuri iyo platform bitewe n'umuboroka ugiye kuzakoresha, aribyo twita login data cyangwa credentials. Iyo rero kuko uba uzifite uhituza hano hejuru kuri menu zawe, ukajyana wanditse file, warangiza ugakirikaho ukajyana kuri login to trade account, warangiza ugakirikaho hazahita hafunguka akadirishya kameze nka gutya. Ahangaha rero ntuzinjiramo ya login ID yawe cyangwa imibare yawe, wa mubare w'ibanga baba baguhaye ukinjiramo, winjizemo umubare banga wawe uzabahisemo hariya. Rimwe na rimwe bagusaba no guhitamo seriveri uzakoresha, uhitamo ahangaha. Wamara kuyihitamo ugakanda log in, birarangiye uba wamaze kwinjira muri trading platform yawe, hanyuma isoko ryawe rigafunguka gutya. Urabona ko rero iyo bamaze kumera gutya, urabona ko iki kintu cy'igikara kiri hano no kukimeze hano ntabwo kimeze neza kuburyo byakorohera kujyamo ngo bashe gucuruza. Reka tubereke uburyo ushobora guhindura uburyo iri dirishya ryacu cyangwa aka kadirishya kafungutse cyangwa tuzacururizamo uburyo ushobora kugahindura. Ikintu cya mbere, niba mubyibuka neza, urabona ko iyi ngiyi iri muri bar chat. Twizere ko mwibuka neza ubwoko bwa chat twabonye. Twabonye ko dufite ubwoko butatu bwa chat dukoresha cyane, ari ubwo twita bar chat, ubwo twita candlestick chat, tubona niyo twita line chat. Hanyuma kandi tubinizere ko ibuka neza ko twabonye ko chat ikoreshwa cyane n'abantu ari candlestick chat pattern. Impamvu nazo twarazivuze ngo tutabyibuka neza, wajya kuri video zacu zabanje aho twatanze isomo cyangwa ukajya ku rubuga rwacu www.atmetraders.rw ukabasha kwiyibutsa ubwoko bwa chat. Nkuko nabivuze rero, urabona hano ubu ngubu tufite bar chat nkuko bigaragara kuri screen yacu. Iyi ngiyi rero mu kuyihindura, mu by'ukuri nshobora kuyihindura nkajya kuri candlestick chat, nzakanda kuri aka kabuto k'iburyo bwanjye. Ku batazi neza ikoranabuhanga, dukoresheje suri yacu. Suri igira ibimeze gutya, ibifite tuno dupuwe tubiri, igira aka k'iburyo ikagira n'aka k'ibumoso. Ni ukuvuga urajya kuri aka kadirishya kawe, nurangiza ukande kuri aka kabuto k'iburyo, ayo twita right click mu ndimi z'amahanga. Nurangiza arafungwa akantu kameze gutya, ugiye kuri aka kanyuma kanditseho properties. Nurangiza ufunguka kandi kadirishya kameze gutya, ujye hano handitse common, hanyuma ushobora guhita njya hano nkahitamo bar chat, candlestick cyangwa line chat. Tuvuge nshaka candlestick, ndahita nkandamo hano kuri candlestick, ndahise nkande ok. Urahita ubona ko chat yanjye irahita ihinduka ijye kuri candlestick. Ikindi, aya mabara ariho ashobora kuba atakunogeye, nayo ushobora kuyahindura. Kugira ngo nayo nyahindure, nta kindi nshobora kuba naza nkakoresha tutarajya kure. Mu guhindura chat yawe ushobora gukoresha quick bar menu nkuko biri hano. Ahangaha nshobora kuza nkakora bar chat, nkaba najya kuri ni chat cyangwa nkajya kuri candlestick chat cyangwa gukoresha mu buryo twaberetse mbere. Nkuko nari maze kubivuga rero, ushobora guhindura n'amabara
yizi candlestick zawe cyangwa iri dirishya rero tuzakoramo ko rimeze mu gihe ubishaka. Uburyo ushobora kubikoramo rero nta kindi n'ubundi ukanda kuri suri yawe kuri kaka buto k'iburyo bwawe agafuka kadirishya warinze ukaza ukajya kuri properties. Maze kujya kuri properties uhituza hano kuri colors cyangwa ku mabara. Hano rero urabona harimo akantu kamera dushobora gukoresha ko twita color scheme. Color scheme dufite hano rero hariho eshatu, harimo umuhondo kumukara, umukara icyatsi kibisi kumukara, cyangwa umukara kumweru. Ubu ni ukuvuga tuvuge niba nshaka umukara kumweru nshobora guhitamo hariya, narinze nkakanda ok. Urabona ko ibi ngibi byacu bireta bigirute bireta bihinduka. Ndaba mfite candlestick z'umweru n'umukara kandi ziri muri background y'umweru. Ikingiki ushobora kudafata biriya ukaba wakora iyawe. Ushobora kuza rero nkajya n'ubundi nkakanda kuri kakabuto k'iburyo, narangiza nkajya kuri properties, narangiza nkaza hano kuri colors, narangiza hano hari option nyinshi cyangwa ibintu byinshi ushobora kuba nahindura. Iyi background iriya y'umweru irimo hariya nicyo twita background. Ushobora kuyihindura nkaza nkayifata nkayigira tuvuge umukara. Urabona ko hano birahindutse. Foreground ni ibintu byanditseho hano, nshobora guhita nza nkabihindura umweru, ndahita mu ibara ryanjye hano. Hanyuma grid ni ututurongo mu ruzimo hano tujye ducamo dukoze amakaro. Igihe ntadushaka nshobora guhita nduha ibara risa n'irya background hariya, icyo gihe nshobora guhita nza nkarigira umuhondo nako umukara natwo. Hanyuma niba ndushaka nshobora kuduha ibara nshaka. Bar up nshobora kuza nkazihindura tuvuge icyatsi kibisi, nkafata bar down nkazihindura umutuku, nkafata bur candle izo ngizo nkazihindura icyatsi kibisi, narangiza beer candle nkazihindura umutuku. Nshobora guhita nza line graph yanjye nshobora kuza nkahindura tuvuge umweru, wahiba ibara ryose ushaka, volume mask line stop level wahiba byose ibara ushaka, warangiza ugakanda ok. Nimara kubikanda urabona ko ibi ngibi chat yanjye irahitinduka bitewe nuko nayishakaga. Hanyuma rero reka turebere hamwe uburyo ushobora kubona amasoko atandukanye. Urabona ni isoko rimwe dufite. Niba ushaka kubona irindi soko ushaka kwita ujye hano hejuru ukajya kuri aka kantu kitwa Market Watch, cyangwa ushobora gukoresha shortcut mu ndimi z'amahanga cyangwa inzira ya bugufi ugakanda buto ya control na M ku isoko ryawe kuri clavier yawe. Nibirangiza itahita ifunguka kano kantu kitwa Market Watch. Uko nari mbivuze cyangwa ushaka gukanda kuri aka kabuto n'ugakandaho amasoko yawe azahita afunguka bakwereke amasoko menshi ukeneye kubona ahangaha. Icyo gihe rero tuvuge niba nshaka Euro USD, nzafata Euro USD nkandeho kuri suri yanjye kuri aka kabuto k'iburyo, nindagiza nze hano nkandi hano chat window, bityo isoko ryanjye rya Euro USD naryo rizahita rifunguka. Niba ntashaka rero iyi Market Watch nzongera nkandi hano ihita igenda. Urabona ko amasoko yacu azahita agira ute, isoko ryacu rizahita rindi rifunguka. Reka turebere hamwe rero. Urabona ko mu byukuri isoko rifungutse bitandukanye nuko rya ry'imbere ryari rimeze. Ibyo ngo ryahita bitujyana ku kandi kantu uzakenera icyo bita template. Template ni uburyo ufata amahitamo y'ibintu wahisemo ry'uko uzajya ushaka kureba amasoko yawe cyangwa bitewe na strategy uri gukoresha ukaba wabishyiraho. Icyo gihe nshaka gufata nk'ibintu nakoze kuri OD Japan Yen, ndakandamo hano kuri ka gasuri kanjye iburyo, nze hano handitse template, nindangiza nze nandikeho nge hano hari save template. Nimara kujyaho hari arafunguka tereke kameze gutya, iringi nshobora kuyita izina nshaka cyase tuvuge ubu ngubu nshobora kuyita Muhire, wahi izina ryose ushaka, narangiza nkakanda ok. Niba rero iyi ngiyi nshaka kuyibona kuri rya soko niko yadufunguye, ndarikandaho hano, ndaza nkande kuri rya soko nshaka kureba, nkande kuri ka kabuto k'iburyo kanjye kasuri, nindangiza nge hano kuri template, nindangiza urahita ubona ko template itwa Muhire ngiyirimo, ninyikandaho iri soko ryanjye naryo rihita rihinduka nka kuriya rimeze. Byumvikane ko iyi template yawe ushobora kuyifata mu buryo butandukanye. Reka noneho rero turebere hamwe uburyo ushobora guhindura time frame cyangwa igihe ushaka kureberamo isoko ryawe. Nkuko uri kubireba hano OD Japan Yen yacu cyangwa idolari rya Australia ni faranga ry'ini yen ry'Abayapani, ubu riri kubera turi kurirebera mu isaha imwe. Niba ushaka guhindura iyi time frame ukanda n'undi kuri kaga buto k'iburyo kasuri yawe, warangiza
ukajya kucyo twita time frame hano ukawahitamo time frame ushaka hano urabona zirahari zitandukanye umunota umwe minota 5 15 mirongo 30 isaha amasaha 4 umunsi icyumweru cyangwa ukwezi waranza tuvuge niba ushaka kwireba ku munsi ndahita nkando hano nge kuri day icyo gihe isoko rya ndahita chat yange irahinduka ije ku munsi kimwe nuko ushaka gukoresha quick menu bar iri hano hejuru ushaka kujya hano ukaba waza ugahitamo hano time frame ushaka ukwezi icyumweru umunsi amasaha ne isaha imwe wakoresha iki koroheye reka turebe uburyo ushobora kuba warekongera ubunini cyangwa ukagabanya ubunini bw'iyi chat yawe nabwo ushobora gukanda kuri akabuto k'iburyo bwawe waranyiza ukaza hano kongera ubunini nibyo kwita zoom in ninkanda hano urabona ko chat yange uburyo kugaragara hita byiyongera nimba nshaka kubigabanya ndakandamo hariya nubundi kuri akabuto k'iburyo nzi hano nkande zoom out urabona ko bereta byongera bibe bitoya reka rero turebere hamwe nanone uburyo ushobora kugenda muri chat yawe ahantu hatandukanye no kuvuga kuri chat yawe urazuga kirika kuri tabro yawe warangiza ugasunika suri yawe ukajya aho ushaka ukawajya kureba isoko ryawe aho ushaka rimwe na rimwe rero hari gihe ushyiramo hano ubikora ibi ngibi isoko rigahita risubirayo hariya igihe byaba byabaye gutyo ushaka gukoresha kano kabutuka ari hano ukaba wabihagarika cyangwa ukaba wabyemera kuko chat isoko ryacu chat uburyo ikozemo ibishaka kukwereka aho isoko rigeze ubu ngubu rero ni cyangwa ushobora kuzuga kanda kukabutoka iburyo ukaza akasuri yawe ukajya hano kuri properties warangiza ukaza hano kuri community ugafata hano kano ka offline chat ukakemeza warangiza ukakanda okay icyo gihe ubushobora kugenda mu isoko ryawe aho ushaka hose ukareba uko byagenze mu gihe cyahise mu gihe nshaka gukora ku isoko rero nshaka gukoresha akabuto nkaba nagaruka aha ngaha ni gute rero tubereke none uburyo ushobora kureba igiciro isoko ubu ngubu ririho igiciro ubisoko ririho tuzakibona hano iburyo bwawe urabona ko hari imibare myinshi hanyuma igiciro isoko rigezeho muri aka kanya urakibona kirimo hano kiri mu mweru uze tukibona hano cyangwa ushobora kujya kuri ya market watch yacu kuri market watch uzabona ibiciro bid na ask price nizere ko nabyo mubyibuka gutandukanya ibiciro byombi by'amasoko yose ari kuri aya masoko birimo hano kugira ngo ubashe kureba ibyo biciro byose hano bizaba bigaragara aha ngaha reka rero tubere ku buryo nanone dukoresha mu kuanaliza amasoko yacu tuzaza kubibona mu masoko bikurikiyeho tuwari ibyo tuzakenera gushushanya muri iyi chat yacu reka tubereke uburyo ushobora gushyiraho gukoresha ibikoresho byo gushushanya ugiye hano hejuru ushobora kubona ibikoresho bimwe bihari ushobora kubona umurongo uhagaze umurongo utambitse umurongo uberamye n'ibindi byinshi bitandukanye kimwe nuko mu gihe habari kidahari ushobora gukandaho right click warangiza cyangwa kuri kakabuto kacu kw'iburyo kasuri warangiza ukazana customize uzabona ibimenyetso byacu byo gushushanya byinshi bihari ushobora kongeramo icyo ushakamo hano kimwe nuko ushobora kugikuramo wambara gufata ibyo ushaka byose ibyo kubishyiramo hano ugakanda okay reka tuvuge nshaka guca umurongo utambitse ndaza mfate ku murongo utambitse hano tuvuge nshaka kushyira hano ninza nkakandamo hano urahita ujyaho uriya murongo wanje rero urabona ko usa n'ubururu uyu murongo nawo dushobora kuhindura uko usa ndetse n'imiterere yawo nibo bishaka kugira ngo bikore ufata uyu murongo ukawukandaho inshuro ebyiri ariko noneho ukoresheje akabuto kibu moso kasuri yawe numara gukandaho kabiri urabona ko hari utudirishya tubiri turafunguka ku mpera z'uyu murongo iki gihe bivuga ko dushobora guhindura imiterere yawo iyo urangije rero urongera ukawugezaho suri yawe cyangwa ko twakita nk'imbeba mu kinyarwanda warangiza ugakanda akabuto k'iburyo bwawe warangiza ukazananitse horizontal line properties warangiza nshobora kuzana kuri common nshobora kuwandikaho nshobora kuvuga ni support urugero nshobora kuza nkahindura ibara ryawo nkarigira tuvuge umweru nshobora guhindura ubwoko bw'umurongo nkawugira umurongo udacagaguye nshobora guhindura n'ubunini bw'umurongo narangiza nkagufatamo hariya ushobora guhindura aho uri ushobora guhindura aho ushaka kujya urebera tuwe nshobora kuba nshaka kurebera kuri time frame y'amasaha ane gusa icyo gihe nahitamo amasaha ane niba nshaka kureba kuri time frame zose cyangwa ku biho byose
nitamo hariya waranyiza ugakanda hano handitse okay urabona ko umurongo wacu urahita uhinduka ntabwo ukimeze nkuko warumeze mbere gukuraho uyu murongo rero ndaza nundi nongera ngukandeho kabiri nkoresha kabuto k'ibumoso kanje nindangiza kukandaho hariya mbashora kuza nkakanda gukanda delete nkoresheje clavier yanjye cyangwa shora gukanda akabuto k'ibumoso k'iburyo bwanjye suri yanjye nariza nkakanda delete umurongo wanjye uzavaho ibyo dushaka gushyiraho n'ibindi bitandukanye ushora guca rectangle ngiyi hano nayo kuhindura ya miterere ni kimwe ushakuza ukayihindura uko ushaka uko waba ubyifuza kose wa bikora no kubikuraho byose ni kimwe reka tubereke rero uburyo bakoresha irati irati tuyikoresha mu gupima pips zacu niyo mubyibuka twabonye ko ikintu kitwa pip tuzakoresha cyane utabyibuka neza twakusaba kusubira inyuma mu masomo yacu ukabyibuka cyangwa ukabajya ku rubuga rwacu wawa ultimate traders akadomo rwa ukaba wabyiyibutsa ujya hano hejuru rero kuri screen yawe ugafata kano kantu kitwa crosshair nakangaka kameze nk'umusaraba hanyuma ukaza ukagashyira aho ushaka gupimira warangiza ugakanda ukajyana suri yawe aho ushaka yose ariko utarekuye suri yawe tuvuga niba nshaka gupima kugera ahangaha isoko rigeze aka kanya urabona ko aho biri birahita haza imibare iri mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere kirahita kinyereka umubare wa candlestick mfite no kuvuga guhera hariye ya cross hair yacu iri kugeza hari nakize karaga pointer kacu harimo pipsi 32 icyiciro cya kabiri kirimo hariya ni imibare ibiri iriya ni biratwereka pipsi zirimo guhera hariya cross hair yacu iri kugera ahangaha twashyize kano twita pointer no kuvuga kandi tubibara tubajije umubare umwe nyuma ya kitso nka pipu kugira ngo tubare pipu no kuvuga nkare yabari pipsi 182 n'igice kimwe icyiciro cya gatatu nuko yerekana igiciro isoko kiri aho ngaho twashyize ako gasuri urabona neza ko ni kuri 93.744 nuko nguko dukoresha irati yacu mu kugira ngo dupime pips rero ni gutera twongeraho indicator indicator nta kibazo namwe tuzabibona kugira ngo wongere indicator kuri window yawe cyangwa kuri aka kadirishya kacu tuzakoreramo uza hano hejuru kuri quick toolbar ugafata hano ukongeraho ujya kuri menu bar ukaza kuri insert warangiza ukongeraho indicator ukajya kuri indicators uzabona rero harimo ubwoko bwinshi bw'ama indicator ushaka bisaba kuba uzi indicator ushaka yariyo reka tuvuge ndi gushaka nk'iyitwa moving average iba muri trend zazanze hano ufate moving average nimara kujya kuri moving average abaza afunga dirishya kameze nka gutya shyiremo uko nshaka iyo moving average yangira bimeze nshaka gufata moving average ya ijana tuzabibona mu masomo byose akurikira nshaka gufata simple moving average nshaka kuyishyira kuri cross nshaka guhitamo ibara ryayo nayo nkabona ufata umutuku nshaka guhitamo ubunini bw'umurongo uko iraba ingana narangiza nshaka guhitamo ahizagaragara n'ama time frame azajyaho narangiza nkakanda okay icyo gihe urahita ubona ko moving average yanjye irahita iza hehe kuri iri soko naryo kuba wakuraho iyi indicator nshobora kuyikandaho narangiza nkakanda akadirishya kanjye ki akabuto kanjye k'iburyo kuri suri yanjye nkabona akanda delete indicator nshaka gukanda akadirishya akakabuto k'iburyo narangiza nkaza kuri indicator hano list bazanyereka indicator zose mfite nkaba nafata indicator yanjye nkaba nayihindura cyangwa nkaba nanayikuraho hanyuma reka tubereke uburyo rero ushobora kongera ubunini cyangwa no kushyira ku murongo chat zawe kongera ubunini ushobora gufata suri yawe ukayishyira ku mpera iyo washyiraho yose ya kakadirishya kawe hanyuma ukajyana suri yawe muri cyerekezo ushaka urabona ko iziyongera cyangwa igabanuke kimwe nuko nshobora gukoresha tutubuto twirita no hejuru nshobora gukora maximize niba nshaka kubona idirishya ryuzuye cyangwa nkakoresha nkaba nagabanya ahangaha ni ubwo buryo dukoreshamo hanyuma kugira ngo tube twashyira ku murongo amasuku yacu dufite MetaTrader 4 yaduha uburyo bwinshi ushobora kujyana kuri window ukafata uburyo butandukanye ushobora gufata tires windows nifata tire window urabona ko amasuku yanjye araza gufunguka gutya
nshobora gufata cascade, nshobora gufata tire horizontal, nshobora gufata tire vertical. Mu byukuri wafata uburyo bukunogeye mu kugira ngo ubashe kuba wareba amasoko yawe mu buryo butandukanye. Reka tubereke rero uko noneho tujya mu isoko iyo tujya gucuruza. Kugira ngo winjire mu isoko ube wagura cyangwa ugurishe ujya hano hejuru ukajya hano handitse new order ugakandaho wamara gukandaho agafunguka akadirishya kameze gutya hanyuma uzahitamo isoko ushaka gucuruza numara kurihitamo uhitemo volume cyangwa lot size ushaka gucuruza twizere ko ibyose mubyibuka kuko twabivuze mu masomo yacu yatambutse niba utabyibuka ushaka kujya ku rubuga rwacu wawa ultimate traders akadomo rwa ukaba wabyibutsa cyangwa ukajya kuri YouTube channel yacu ukareba isomo twabyigishijemo warangiza ukareba aho urashyira stop loss yawe take profit ugahitamo ubwoko bw'uburyo uratradinga niba ushaka kwinjira kuri market order winjire ukoresha ahangaha cyangwa niba ushaka limit cyangwa stop order ukandamo no ugashyiramo pending urabona ko leta kuzanira pending order ubwoko bwa pending dushaka ukabahitamo limit order cyangwa stop order nkuko ubishaka warangiza ugashyiramo ibiciro ushaka kwinjiriraho kuguriraho cyangwa kugurishirizaho ubundi warangiza ugakanda sell cyangwa buy but akabuno kabuto kariho buy cyangwa sell bitewe n'icyo ushaka gukora reka tuvuge niba nshaka kugurisha iri soko ndakanda hano urabona ko isoko ryanjye rirahita rijyamo hariya kandi ribinyereke ubundi uburyo bushobora gukoresha ugiye hano ibumoso bwawe hano hari akantu karimo hano ukanze kuri aka ka fresh isoko riraza rikakwereka bid na ask price igiciro cyo kugurishirizaho n'icyo kuguriraho warangiza kuza hano ugashyiramo volume ya ushaka warangiza ugakanda kuri sell cyangwa kuri buy bitewe n'icyo ushaka niba utagashaka ushaka gukandaho kaga subirayo reka tukwereke rero ni gute dushobora kureba amasoko urimo kuko nshobora kwinjira mu masoko atandukanye tuvuga umushobora kuza hano nkafata irindi soko nshobora kuba ndi mu rindi soko tuvuga kadi Japan yen naryo nkafata volume ya cyangwa lot size 002 ubwo byumvikane neza niba dufashe iyi ni standard lot size kumvikana ko ziriya ni micro nano lot size ebyiri narangiza naryo nshobora kuza nkarigurisha ushobora kuba ufite amasoko menshi urimo ni gute dushobora kureba amasoko rero turimo bisaba ko ujya ufungura icyo bita terminal window wita ujya hanoje kuri menu bar ukajya kuri view wamara gufata view ukamanuka ukaza hano handitse terminal cyangwa nkuko ubireba ushobora gukoresha kanda control ugateranyaho na te kuri clavier yawe bizahita hafunguka iyi terminal window urabona rero iyi terminal window izahita itwereka amasoko yacu turimo izahita itwereka ko turi muri Odd Japan Yen na Card Japan Yen ikwereke inimero zizo yayo masoko yayo ma order twakozemo hariya ikwereke igihe twagiriyemo itariki n'isaha ikwereke icyo twakoze niba ari kugura cyangwa ari kugurisha ikwereke lot size twafashe kwereka isoko twagiyemo ari rihe igiciro twinjiriyeho stop loss aho washyize take profit igiciro bisoko rigezeho komisiyo batwaye cyangwa icyo bita swap bituzenda tubibona cyane mu masomo akurikiyeho kurusha uko niko ushobora kureba amasoko yawe urimo gukorera ho reka rero dukomeze turebera hamwe uburyo noneho ushobora gufunga isoko ryawe urimo mu gufunga isoko ryawe ushobora gufunga isoko ryawe ugiye kuri aka kadirishya ukaba waza ukagakandaho isoko ryawe rizahita rivamo hariya cyangwa ushobora kuza ugakanda kuri iri soko ugakandaho inshuro ebyiri ukoresheje akabuto k'ibumoso bwa suri yawe ushobora kuza hano nkakanda cross nabwo isoko ryanjye rizavamo hariya cyangwa ushobora kuva mu isoko ukoresheje take profit cyangwa stop loss stop loss byumvikane neza niyo dufasha kuva mu isoko mu gihe isoko duhombye turonga ko isoko ryacu rishobora kuba twomba amafaranga menshi cyane take profit tukayikoresha mu kugira ngo tube twava mu isoko mu gihe dufite inyungu kugira ngo rero turebe uburyo nabwo ushobora kubikora reka twinjire muri market order isoko ryacu riri kuri volume muri hano tuvuge kuri lot size nano lot size ebyiri cyangwa standard lot size 0 nibice 0 kabiri reka iri soko ryanjye shobora guhita ndigurisha hano urabona ko order yanjye rete ijyamo hariya isoko ryanjye riraba ririmo hano nuko uvuga rero niba nshaka kuza kuva mu isoko ngoje lot size nshobora kuza nkakanda kuri iri soko ryanjye mo hano inshuro ebyiri nkuko twari twabikoze
hanyuma nkaba najyamo hano nkabikora modify order. Nyuma nze kukandamo hano urabona nshaka kuza nkashyiramo stop loss yanjye aho nshaka kuba navira mu isoko, nshaka kuvuga nshaka kuviramo nidibiramo kabihombye kuri 94, nshaka kuhitamo naho nzaviramo isoko ryanjye rizanye inyungu tuvuge ni kuri 92, narangiza nkakanda hano modify. Nimara gukanda urabona ko isoko ryanjye rihita rinyereka aho stop loss yanjye iri, rinyereke naho take profit yanjye iri. Stop loss twibuke niyo twisimpagarika gihombo, tuzabibona cyane mu masomo akurikiyeho. Hanyuma hanaho tuzavira mu isoko dufite inyungu. Urabona ko rero ugiye no kuri ya masoko yawe urimo hano arahita kwereka stop loss yawe aheri nari take profit yawe iri. Hanyuma ni gute rero ushobora kureba amasoko yawe wagiyemo cyangwa ushaka kureba amasoko yawe waracuruje uko yarameze? Nubundi bizasaba ko ujya hano kuri aka kadirishya kawe ka Tamino. Niba utibuka neza ukabonye ko ujya kuri view ukajya hano kuri Tamino, warangiza ukayikandaho iraza cyangwa ikagenda. Nizaho uhita uza hano ukajya hano handitse account history, hanyuma icyo gihe izakwereka amasoko yose yose wacuruje kuri iyi konti yawe kuva wayitangira. Mu gihe rero waba ushaka kureba amasoko wacuruje mu gihe runaka, ushaka gukandamo hano ukoresheje akabuto k'iburyo bwawe ka suri yawe, warangiza ukaza hano ugakora ku cyo bita custom period, warangiza ukaba wahitamo tuvuge nshobora kuba nshaka kureba amasoko nacuruje muri uku kwezi kwa karindwi gusa nazano nkafata ukwezi kwa karindwi tuvuge kuhera ku itariki ya mbere nkakanda OK. Nimara kubikandamo hariya irahita inyereka amasoko yose nacuruje muri ukwezi kwa karindwi n'aya masoko twahizemo uyu munsi gusa, ihita inyereka amakuru yose ajyanye nayo ndetse n'inyungu naba narabonyemo kuko twagiye tubikuramo biri mu gihombo. No kuvuga mu masoko nacuruje muri uku kwezi yari afite igihombo cy'amadolari 0.28. Twizere ko rero waryohewe cyane no gusobanura bujyanye n'uko dukoresha iyi platform cyangwa iyo twakwita isuka tuzajya tujya guhingisha cyangwa urubo rwacu tuzajya tujya kurobesha muri iki kiyaga kirimo amafi menshi ariyo madolari, ariyo dushaka gufasha kugira ngo uzabashe kujya kubikora nawe. Niba wagize hari ibyo utumvishe cyangwa hakaba hari ikindi ukeneye kumenya kirenze kuri iyi platform ukirimo ibintu byinshi cyane byose naho twavugira aha ngaha twavuze ibingenzi cyane uzakina mu buzima bwa buri munsi, twagusaba kugira ngo uzakore comment kuri video kuri iyi video cyangwa utwandikire kuri rimwe mu buryo bwacu dukoresha mu kuvugana natwe. Tuzanezezwa cyane no kugufasha kugira ngo ubashe gusobanukirwa byinshi birenze kuri iyi platform cyangwa kuri ubu buryo kuri iyi software tuzadukoresha dutradinga ya MT4. Kandi nabwo ufite indi platform ushaka gukoresha irenze MT4 nabwo tuzi kuzikoresha, tuzanezwa cyane no kugufasha. Niba rero uri mushya ku rubuga rwacu ntiwagirwe gukora subscribe kugira ngo uzamenye isomo rikurikiyeho, tugeze ku bintu biryoshye kuko ubu ngo tujye kuzabereka noneho uburyo ushobora kuba wakwanariza isoko cyangwa uri ushobora kureba igice tukamenya isoko rizajya kugira ngo umenye uburyo uzabyaza amafaranga umusaruro uburyo iri soko ryagiye kumenya izi candlestick. Hanyuma ikindi twagusaba kugira ngo ukore like kugira ngo uraba ushyigikiye urubuga rwacu kuri YouTube, kandi ukore share ukande no kukazogera kugira ngo inshuti zawe n'abavandimwe nabo babashe kubona ubumenyi bw'ingirakamaro kandi bw'ubuntu turi gutanga ahangaha mu kigo cyacu. Reka rero tuzabonane mu isomo ry'ubutaha. Imana ibane namwe.